Sifa, mwana wanjye. Karame, mama. Uri mu biki? Ndi kuri WhatsApp. Uri kuri WhatsApp? WhatsApp ntabwo ari nziza. WhatsApp ikungura iki? WhatsApp ituma nganira n'inshuti zanjye. N'inshuti zawe nizo zituma unanuka? Mbwiza ukuri, mwana wanjye. Mama, nta kibazo mfite. Sifa, mbwiza ukuri nk'umubyeyi, nanjye menye uko uhagaze. Sifa, mwana wanjye, wambwije ukuri rwose, ukambwira uriya musore mbona uza hano buri gihe, muvugana ibiki? Umusore uravuga uwuhe se, mama? Ndavuga uwo nabonye, ntabwo izina ndizi. Umwe muremure? Cyane. Rema, urabona wa musore yazaga kunsura turi inshuti bisanzwe, amaze kubona Amahoro ahita andeka. Mahoro niwe utumye unanuka gutya? Ma, ntabwo nari kubikubwira mbere kuko nari nkibyibaza. Birababaje, Mahoro, kubona nkorera ibi bintu ku mwana. Ndaje mfate umwanzuro kuri Mahoro. Mahoro niwe wankorera ibi bintu aka kageni? Ni neza namugiriye n'ukuntu namutoraguye. Ndabona ibi bintu bindenze, ngiye gufata icyemezo ubu ngubu. Icyemezo ngiye gufata murakibona, murakibona. Chérie, imyaka rero ibaye 7 tubana, ariko ubuzima tubayemo buranezeza cyane. Ndagushimira ko wambereye aho data yagombaga kumbera, ukambera aho mama yagombaga kumbera. Hari amateka ntakubwiye. Amateka bwoko ki? Data buriya yaraterekeraga, yari afite abana 9, ariko twasigaye turi 9, musigara muri babiri? Twasigaye turi babiri. Babiri bonyine? Kubera iki rero? Ubujiji bwa data. Yaraterekeraga akatubuza kurya indyo yuzuye, akatugaburira ibijumba gusa. Duhera Ntago wenda naniwe. Ariko ndabahenda. Muraduhenda rushashangu no wicara ahangaha ture. Yaba we, ndabahenda mvuye kudufurukura tutarya imboga. Turarya imboga. Uyu munsi ngiye kubatekera. Baduhaga ibijumba gusa buri gihe, bakaduha ibijumba gusa, none uyu munsi turarya imboga. Uyu munsi murarya imboga, mwatoye n'inkwi nyinshi. Ariko wazibonye twazivanye iriya kure nyine. Ntabwo bana bamwavunitse n'ukuri, ariko Ubizi ko yazanye ibi ibishari, rero yazanye izifashe. Byihorere ariko. Tugiye guteka imboga. Itonde, nagufasha, afite ibyondo. Oya, irorere, nta kibazo. Irorere, murananiwe, nimuruhuke. Ariko rero ndanashonje nuko papa. Reka nteke. Umuntu ahora arya ibijumba. Reka nteke vuba tuno tuboga, nze mbagaburire bana. Ko turaba twagowe, ariko mumayi rero buriya mu ishyamba. Mujye mugenda neza. Ubwoba, eh? Ibikoko bitazabarya. Mujye mugenda neza, mujye mugenda mureba. Ni ukuri muri abana beza, muri abana beza. Mu ntorero nke nze mbatekere murye. Mana yanjye, izi mboga murazirya? Niko bimeze. Imboga rero zigira intungamubiri cyane. Dore papa yaraje. Ntazababuza se koko? Arabona ko muzajya muhora muhorera ibijumba bya buri munsi koko, buri munsi. Niko Magatare, ayo mahano wanzaniye mu rugo ni mahano nyabo. Ariko ibi ni ikibazo wa mugabo we. Ubukunguzi bwawe narabivuze, ubukunguzi bwawe bwamariyeho abana. Ariko ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki koko? Hano. Ariko uyu mugabo ni Ntabwo bwoko barazishanya ku mwana. Uyu mugabo ni bwoko ki? Ibi ni ibiki unzanira mu rugo koko? Ntabwo uzi ko imboga zigira intungamubiri? Intungamubiri iki? Ugiye kuntera abana. Abana banjye barindwi bose bapfuye nta mubiri bagira. Ni jye wabishe. Ubukunguzi bwawe. Bishwe no kubera ibijumba gusa. Imboga ni muryo nyabaki. Ninde wari wanyweye urwagwa yarenzaho ibijumba akabirengaho aga Utuboga n'ifurufumbiye uratumenye. Imbyaro cyenda zose umpeza abakurambere. Aka ni akabari. Baba we mbega umuntu ariko rukera ikibaye wabaye ute? Abana icyenda bose umwana wanjye Nyiramazuru wasaga na nyogokuru ntiyapfuye. Yeruta mu kiba. Niki se? Genda n'igishira washyano. Mama. Byaramubyarira umwobo kubera ubukunguzi bwa Magatarina utumva. Aho. Niko rutambukiwa. Tene igishira washyano. Ndaje. Bwira nyoko nawe. Mamari! Mamari! Wa mwana we niki? Aragushaka. Arambwira icyo amaze kutumenera n'utubaga tw'abana banjye nari nifurufu. Hano na sogokuru wapfuye ntagaruka. Akira. Nihera abakurambere byari igihe. Dore inzoga ryangombe rya sogokuru, maze usome ushira inyota n'amahoro ndekere urubyaro ugubwe neza. Nawe nyirabiyoro akira impeke maze ugubwa neza, ushira umujinya ndekera abana ngira amahoro nahire munsi y'inzira no hepfo. Abana baragenda bakarwara bagapfa bishwe n'ikino ngo nuko ngo batarimo bubahiriza ibigirwamana byiwe. Ayo niyo mateka wambwiraga. Rero nkubwire bitewe n'amateka mabi wagize ubu bintumye ndushaho kugira agahinda ku myaka 7 yose tumaranye nta kana ntabwo birambabaje cyane. Karibu bose. Byose birahari. Wambere igikombe nangahe? Igikombe ni amafaranga 300 yonyine. Nta kibazo wambere. Rimwe mwicaye gato bazanye. Iki cyapa dore Ubwo rero umva nanaboha bimeze gute se? Nakushonye wari Ari mu nyohereje message. Inesho mutarazi baba babatipe ngo ni abadata nako agatipete anyohereje message ngo musenze ansaba amafaranga. Nibyo byari bya ariko byari bya Cyane amahoro gusa. Tuburanye iminsi myinshi. Iminsi myinshi kandi. Ahandi wumva ni Se ngo yeruka ryanshukiza no gusenga. Hasi koko tujye tuvugisha ukuri. Rero byo gusenga nanjye usanga bitava. Jye basenga abana. Basenga abana. Reka reka nta. Gusenga abana. Ngenda senga. Noneho bamaze iminsi bakubita muri sirimu. Wa haleluya amen. Tukajya mu mwuka. Ntabwo ahubwo hari icyo nashaka kukubwira. Ngize n'amahirwe gusanze hano nari naraguteganyije ko nazagusanga mu ngangi nawe hose. Kuko kugufatisha nawe urabyumva sibyo? Nashaka kugira ngo dupange. Dupange umushinga uri seriye turebe ukuntu twabona akantu nawe urabona ko ibibazo biri hanze aha ngaha bikaze sibyo? Akantu uretse gatoya. Umbwiye akantu gatanga amafaranga. Gatanga amafaranga. Mu buryo bwihuse. Bwirukanse. Vuba vuba. Nshaka amafaranga. Niba warabipanze utarabona amafaranga. Nanjye si umwana ngo nice umuti igihe ni ibintu natekereje. Tuzajya dushaka ahantu heza kabisa urumva nko mu itore. Tukajya dukuzaho abarezi tukabambura ibice natwe tugashaka impinga dore iminsi n'isazi sibyo musaza? Oya. Kubera iki? Ibyo bintu polisi idufashe. Oya ariko reka ubwoba wumva se. Wowe ibintu nkubwira narabiteye nigirira ubwoba. Byumve mana nta kibazo tuzagira. Dore ejo bundi. Baherutse gufata umutima baramujwega amazi. Inigane twarana. Dore. Ubwo nyine nanjye. Aho kwicwa n'inzara wakwicwa n'inkoni weri kubwana urumva. Ibyo mubwira serious. Genda. Gusa urabona ubuzima wahora bukageza na tuzajya duhurira he? Ni ahantu ewa hameze neza waba cyose niba ushobotse. Urahazi. Fasha. Ako kantu. Hari staff rero anakwita n'umuntu ukanamwica se barabimenya. Njye nabipanze mbere urumva gahunda ni iyo ahubwo reka nkubwire. Ubwo gahunda ni iyo. Mu gitondo. Ubwo rero gahunda ni iyo. Ahubwo reka ndacomotse buriya tuzahura. Ubwo njyewe ni uguhura duhita tubisoza. Oya ni ubwo twanabira. Ni ukoza twitegura. Oya njyewe rwose twangize. Takubutunzi feza na zahabu ndashaka ibyo mw'ijoro nzajyana nabera. Maho karabe mama. Uri kujya he? Ngiye muri repetisiyo mama. Ujya muri repetisiyo utavuze? Mama kuva mu gitondo sinari nabikubwiye ko njya muri repetisiyo. Ntabyo numvise. Ngwino hano amanywa ijoro ngo muri repetisiyo. Iyo repetisiyo yawe ivuga iki? Mama kujya muri repetisiyo si umurimo w'Imana tuba turi gukora. Ndabizi ko ari umurimo w'Imana. Nanjye kurepeta ndarepeta. Ariko se kurepeta kutagira imirimo bizakugeza kuki Mahoro? None se mama ko nta kazi ngira ubundi urajya nkora iki? Ariko umukobwa w'inkumi nka Mahoro kugenda udatunganyije mu nzu nkunama ngakoropa. Urumva? Kurepeta havamo imico myiza. Ariko ibyawe sinzi aho ubikura. Mahoro rero ndagira ngo nkubwire ngo ibyo witwaza byo kujya kurepeta amanywa nijoro nge maze kungera ahantu ndabona ikizima kirimo. Nafashe umwanzuro ko ufata utwawe ukigenda. Mahoro naragutoraguye umerewe nabi ibyo ntubyibuka. Ikintu umpembye kunshavuriza umwana yananuka amanywa nijoro. Ufata utwawe wigendere. Niwo mwanzuro. Ase mama ko namenye ubwenge mba aha ngaha ubu uri kumva nafata utwanjye nkajya hehe? Ahubwo se mfite iki? Maho birandenze. Ni ukuvuga ko ibyo umbwira yuko nta hantu ufite uzahajya aho ujya ugiye kurepeta ubwo ngubwo bazagupangira. Njye ibyo nagupangiye wabiciye amazi. Nta mbabazi mfite ntazo. Ko namenye ubwenge mba aha ngaha uragira ngo njye hehe? Umwana wanjye yarumye. Mama wambabariye koko. Igendere nta mbabazi mfite. Umva musaza. Yo. Gahunda nakubwiraga noneho ubu ni iyi ngiyi, urumva? Man, ni crazy ariko. Aha ngaha niho tuzajya tubakabira, tukajya tubasura. Man, hano G ni fresh, man. Ko hano staff no tipu utuma umanuka amapore, man, nta n'ikintu yaza kubaza fo. Oya, agakino nta tuzajya tugasoreza. Ariko man, ariko ino map ni neza. Ngo agashomeri kanariho. No guhita tugasoza amavoro. Vuba vuba ibyo nakubwiraga. Umukaritasi noneho hari n'igihe umurya Mu minota mike turahita tukwereka uburyo turi abantu b'abasaza. Nibyo man, nibyo. None mu kipe, man, harimo n'abagisenzi bahita baturuka nk'ahari haji. Noneho hari n'igihe uhita ubagwambusha ugahita umufata no mutipe, noneho uje noneho hano ha staff unamuguye ugahita umufata we musenzi ahita yazana. Nicyo nakubwiraga. Nari mbizi ko nawe, man, kukubwira atari ukwivuna. Ngo twihangire wese natwe abana wahabwa ubundi nese twereka mwana umuntu yitabaza icyo afite. Natwe twabanze. Gahunda ni iyo. Ubundi ndagasi noneho kagari umutipe ni ugukaza umwitozo ku buryo noneho umutipe harimo n'ibikipe, man, biza ari n'amanika, man. Wabonye umwitozo mba ndiho wakira azwita umutakura vuba vuba, nanjye ndwigisaza.